Data wa twese uri mu ijuru tugutambira igitambo cy'ishimwe ku bw'aka kanya keza uduhaye kugira ngo twongere twizuze nawe twige ijambo ryawe uhabwe icyubahiro. Amen. Tuje imbere yawe turi abanyantege nke cyakora dufite inzara n'inyota yo kugira ngo utwuzuze mu ijambo ryawe tumanyagurire ku mutsima w'ubugingo kandi uduhe kugotomera ku isoko imara inyota kugira ngo ubwuzaza musanga byaraduteye imyiteguro ikwiriye tuzajyane mu bwami bwawe. Amen. Ngaho rero turi mu minsi ya nyuma, turi mu bihe bigoranye, tuba hafi uturwanirire, udutsindishirize, duhimbaze urukundo rwawe. Amen. Ngaho ubwo tugiye kwiga ijambo ryawe, imbaraga y'umwuka wera yiganze mu batwumva n'abavuga, twese riduhindurire gusa nawe kugira ngo nirigire umusaruro mwiza muri twe, tuzahimbaze urukundo rwawe. Amen. Komeza uturinde kandi uturindire mu izina rya Yesu. Amen. Reka dushime Imana kubwa aka kanya tubonye ko kugira ngo twigane ijambo ry'Imana, twavuga ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro. Abadukurikiranye njyewe nitwa Mboneza Thomas, ninge tugiye kwigana ijambo ry'Imana. Ijambo tugiye kwigana muri uyu mwanya ni ijambo ritubwira ngo ubutwari mu muryango. Ubutwari mu muryango ni ikintu cy'ingenzi kuba intwari, kandi nta uw'intwara hatari intambara. Umuntu wese agaragaza ubutwari ahantu hari intambara. Niyo mpamvu rero ahantu hatabaye intambara, ahantu umuntu atakoze ibitangaza cyangwa se iby'abandi bananiwe, akaba ari we ubibasha, ntago bamwita intwari, ahubwo witwa intwari iyo washoboye iby'abandi bananiwe. Niyo mpamvu rero mu muryango naho imiryango myinshi iri kwerekeza ahantu habi. Imiryango myinshi uri kubona nta cyerekezo ifite cyiza. Niyo mpamvu harimo umusaruro mubi. Niyo mpamvu mu gitabo dufite hano cy'urugo rwa Gikirisitu kuri iyi page ngira ngo ni ya 15, niho harimo ijambo rikomeye ritubwira bityo riti, haranditse ni page ya 15 ngo umuryango mugari wa muntu ugizwe n'imiryango mito mito, kandi ufata ishusho y'iyo miryango hakurikijwe icyerekezo ihabwa n'abayiyobora. Mu mutima niho iby'ubugingo bikomoka, kandi umutima wa rubanda, uw'itorero n'igihugu n'umuryango. Ukugubwa neza kwa rubanda, iterambere ry'itorero no gukungahara kw'igihugu bishingiye ku myitwarire yo mu muryango. Burya rero gutungana cyangwa kwangirika kwa rubanda rw'ejo hazaza kuzaba gushingiye ku mico n'imyitwarire y'urubyiruko rw'iki gihe rukurira ahatuzengurutse. Ubwo rero bimeze bityo, tukaba twumvishije yuko ishingiro ryabo tubona, ishingiro ry'ibyo turi kureba ubu, intambara ziriho, abana baba mu mihanda bakarara munsi y'ibiraro, amakimbirane ariho, ibyihebe bikwiye ku isi hose hirya no hino, amadini ari kwishakira inyungu aho gushakira abizera bayo, ibyo byose no kuyoboka ibidakwiriye biri guterwa n'umuryango. Burya rero bigaragara ko umuryango wangiritse igihe kirekire. Niyo mpamvu ari ingenzi hano mu gitabo cy'urugo ruhire, nimero ya mbere cyangwa se volume ya mbere ku ipaji ya 12, haratubwira umuryango icyo wabaga ugamije. Baranditse ngo uramutse wubatse urugo, umugambi wawe ari ukubera uwo mwashakanye amahirwe, kugira ngo abana banyu babe babone uburere bwiza, kugira ngo urugo ruruhure abarugezemo bose, urugo rubana neza n'abaturanyi, ugahesha umugisha igihugu cyakubyaye. Iyo niyo ntego nziza yo kubaka urugo. Ndazisubiramo, ni ukubera uwo mwashakanye amahirwe, ni ukugira ngo abana banyu babone uburere bwiza, ni ukugira urugo ruhuriramo abarugezemo bose cyangwa se ruruhura abarugezemo bose. Icya kane ni urugo rubana neza n'abaturanyi. Icya gatanu
n'urugo ruriho ari umugisha ku gihugu, ari umugisha ku baturanyi, ari umugisha ku waruzengurutse. Niba umugambi wanyu ari uguhuriza hamwe imbaraga zanyu zikiri ntoto ngo zihinduke uburyo butuma abandi bababoneraho umugisha wo guhinduka ingirakamaro ku babazengurutse, niho muzaba mufite amahirwe yo kubona umunezero. Ariko nibiba ntabyo, aba bantu bagomba kuba ibintu babihuriyeho. Iyo batabihuriyeho ntabwo umwe ashobora kubigeraho. Niyo mpamvu turi gushaka kureba iri jambo ritubwira ngo ubutwari mu muryango. Ku ipaji ya 19 ya cya gitabo cy'urugo ruhire nimero ya mbere haranditse ngo buryo umugabo n'umugore n'abantu babiri bahamagariwe ku bumwe, iryo hamagarwa ryabo ribasaba kuzuzanya kugeza ubwo bazagira ku ntego imwe. Bagomba guhora mu bwumvikane, bakagirirana ubuntu no gukorera hamwe muri rusange. Ibyo bisaba buri wese muri bo kubyiyumvamo. Ariko ubumwe nk'ubwo buboneka binyuze ku mugabo cyangwa umugore wishimira uwo bashakanye, binyuze mu rukundo bakundana. Ntibiba binyuze ku mugabo cyangwa umugore wishimira uwo bashakanye ngo binyuze mu rukundo bakundana. Iyo hatabayeho rero kwishimirana, iyo umuntu ashatse nta ntego nziza afite, ntabwo ajya yubaka urugo ngo rube rwiza. Rero ntabwo turi bwerekeza aho ngaho, ahubwo tumaze kubona intego yo kubaka urugo, umugambi utuma umugabo asiga se na nyina, umugore agasiga iwabo, bakaza bagiye guhurira hamwe ngo bubake umuryango umwe. Ntabwo kubasiga ari ukubajugunya, nta nubwo kubasiga ari ukutongera kubitaho, ahubwo kubasiga ni ukumenya yuko uwo mugiye kubana niwe muzahuza ibitekerezo mbere y'undi uwo ari we wese, niwe muzahuza ibyiyumviro, niwe uzakenura mbere y'abandi bose, hanyuma abandi bakaza nyuma. Rero ibi ngibi nubwo tubisomye dutyo ko ari wo mugambi wo kubaka urugo, ntabwo abenshi ariko bijya bigenda bitewe n'uburere twabonye bwangirije iyi si turimo. Niyo mpamvu turi bwibande ku ngingo igaragaza umuntu w'intwari mu muryango. Umuryango urimo intambara, umuntu washatse nabi, umuntu washatse abo tugiye kuvuga bagiye kurangwa nibi cyangwa se akabyara nkabo. Kandi mu by'ukuri byagorana kuba umuntu afite ibimukwiriye byose maze agatanga uburezi bwiza akazabyara ababi. Nubwo bishoboka ariko ntabwo ari benshi, kuko impamvu bishoboka nuko mu bijyanye n'ihererekanyamurage umuntu ashobora gufata ihererekanyamurage kugeza ku gisekuru cya gatanu. Bivuga ngo mu bisekuru bitanu byakubanjirije hashobora kuba harimo abantu nk'umuntu cyangwa benshi b'abanyangeso mbi, hakaba mu bo wabyara bamwe bashobora gufata izo ngeso zabo ngabo. Ariko uburezi bwiza bushobora kuzikosora bigakunda. Ubutwari rero mu muryango bugaragara ryari? Iyo ushoboye gukunda uwo mutareba hamwe. Iyo ushoboye gukunda uwo mutareba hamwe ubugaragaje ubutwari rwose. Niba wenda ushaka kugira ngo uzigame akabasesagura, niba ushaka kugira ngo mworore we akaba atabishaka, niba ushaka kugira ngo iwanyu habe gahunda we akaba akunda akajagari, niba ukunda isuku we akaba agira umwanda, niba uri umunyamwete we akaba ari umunebwe. Icyo gihe kugira ngo umukunde, iyo bikunze ukamukunda uba ubaye intwari. Kandi mutari kwerekeza hamwe, ibyo mupanze byose mutabihuzaho ariko ukarenga ukamukunda, ubwo ni ubutwari. Kabiri ni ugutunganyiriza uhora kubabaza. Gutunganiriza uhora kubabaza ni ubutwari bukomeye cyane. Gatatu ni ukwihanganira ikosa rihora ryisubiramo. Kwihanganira ikosa rihora ryisubiramo, ubwo ni ubutwari bukomeye. Icya kane ni ugukosora abatiyumvisha. Gukosora abatiyumvisha, umukosora mukaburana,
wamukosora akakwereka ko ari byo byari byiza kandi mu byukuri byari bibi kandi nawe bikajya bimugiraho ingaruka mbi ariko akarenga waje umukosora ntiyumve ntiyumvisha ikosa nabyo bisaba ubutwari bukomeye kugira ngo uwo muryango ukomeze uhabwe icyerekezo cyiza icya gatanu ni ukwishimira abakuzambiriza kwishimira abakuzambiriza mu muryango icya gatandatu ni ukuyobora abadakura mu kwizera kuyobora mu muryango ukigisha umurinzi buri munsi ukigisha buri mugoroba ugashaka ibikwiriye byose ukabicyitegerereza uko bikomeye uko bikwiriye kose ugasenga ariko ugasanga ntabwo bava mu byimbo nta na rimwe wamubwira uti ngaho nawe ndayobora gahunda ushake icyo watwigisha ukabona ntajya ahura n'igitabo ntasoma ntagira gute ibyo bisaba ubutwari bukomeye kugira ngo bitagusaba kwitotomba icya karindwi ni uguhaza abashaka kurya banga imirimo guhaza abantu bashaka kurya bahora basonzeye kurya nawe ubagaburira ariko badashaka gukora kandi ari bakuru bafite n'imbaraga biba bisaba ubutwari icya munane ni ukuzigamira abakwiba n'abaguhisha ibyo bungutse kuzigamira abakwiba ndetse n'ibyo bungutse bakabiguhisha kandi ari wo uri kuzigamira icya cyenda ni uguha agaciro uwaguhararutswe ni uguha agaciro umuntu waguhararutswe icya cumi ni ukubikira ibanga udatinya kukwandagaza ibi bintu uko ari icumi uramutse ubifashe ukabishyira mu mibereho yawe ukabyandika ukajya ubyiyibutsa ukagerageza kubishyira mu bikorwa ushobora kububa intwari mu muryango hari intwari zabayeho mu muryango kandi byarakunze mu by'ukuri gukunda uwo mutareba hamwe biragoye niyo ngingo ya mbere nubwo zose tutari buzisesengure ngo tuzivugeho ariko ngira ngo twazivuze kandi namwe murukumva ko zifite icyerekezo gukunda uwo mudafite icyerekezo biragora ibi byabaye no kuri Yesu akunda abayuda ariko ntibahuza icyerekezo ntibemera ubutumwa yigishaga maze muri Mateyo 23 umurongo wa 37 biramubabaza aravuga ngo Yerusalemu Yerusalemu wica abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho ni kangahe nshaka kubundikira abana bawe nk'uko inkoko ibundikira imishwi yayo mu mababa yayo ntimunkundire biramubabaje aravuga ngo Yerusalemu Yerusalemu wica abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho ni kangahe nshaka kukubundikira abana bawe nk'uko inkoko ibundikira abashwi bayo ariko ntimubyiteho bantu b'Imana gukunda uwo mudahuje icyerekezo gukunda uwo mudafatanya biragorana ariko birashoboka uramutse ugize ubwo butwari mu gitabo cy'urugo ruhire ku ipaji ya 12 haranditse ngo dore ko uburere buruta ubuvuke kandi ko umuntu usobanukiwe inshingano ye abanakeneye aho ayikorera uko niko n'umugabo n'umugore batabona ibintu kimwe biruka ku mahirwe akabacika bayashikiriye ngo umugabo n'umugore batabona ibintu kimwe batareba hamwe biruka ku mahirwe ngo bakajya bayacika abashikiriye uko niko ushobora kubura umusaruro byari byeze ibyo bijya bibaho kubera ko mudahuje ngo mujya mwiruka ku mahirwe ngo mwajya kuyashyikira akabacika akigendera ku ipaji ya 49 n'ubundi y'iki gitabo cy'urugo ruhire ni umugabane wa mbere haranditse ngo guhura k'umugabo n'umugore badahuje intego icyo byabyara ni igihombo kandi wabuze ubwenge icyubahiro nacyo kimucika kireba guhura n'umugore cyangwa umugabo badahuje intego byaba icyo bibabyarira nta kindi ni igihombo kandi wabuze ubwenge ngo icyubahiro kijya kimucika ariko kireba nezeza abandi bazakwitura kuko umunezero w'umuntu uhishe muri bagenzi be mu by'ukuri ni ikibazo gikomeye nubwo wenda abatwumva abaduteze amatwi baramutse badahuje icyerekezo uyu munsi
bumvishije ingaruka yabyo bikabasaba gukosora. Ariko hari n'igihe uwo mwaba mwarashakanye uwo mubana abo wabyaye badashobora kuba bafite gahunda yo gukosora cyangwa se n'abakubyaye. Ibise bisaba iki? Ibi birasaba ibintu tugiye kuvuga. Dufashe ingero ebyiri. Urugero rwa mbere rw'umuntu washatse umuntu badahuje icyerekezo ni Loti. Loti yashatse umugore, umugore we ntarebe ibintu kimwe na Loti. Umugore agakunda ubutunzi, Loti agakunda Imana, ibyo ntibabihuzeho. Icya kabiri, abana ba Loti bagasuzugura se, basuzuguraga se aba bana, ndetse kugeza n'igihe n'abakwe be bamusuzuguraga igihe yajyaga kubaburira. N'abaturanyi ntiyahuzaga nabo kuko yari isi mbi cyane, yari isi yo mu gihe kibi. Mu by'ukuri kugira umugore mubi utuye habi ukabyara nabi ni akaga gakomeye cyane. Ibyo byanditse mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi mu Kinyarwanda ni page y'ijana na 31. Ndagira ngo mpasome aya magambo y'uburyo Loti yitwaye muri iki kintu. Nubwo umugore we yarimbutse kandi akaba ndetse no ku munsi w'umuzuko azazukira gukorwa n'isoni ndetse n'abana be n'abakwebe, ariko Loti nubwo yabanye n'abo bantu babi yabashije gutabara ubugingo bwe. Bigaragara yuko yari umukiranutsi. Ibyo rwose biranditse ngo Loti yari umukiranutsi. Muri cya gitabo haranditse ngo mbega itandukaniro rihabanye cyane ry'ubuzima bwa Loti n'ubw'Aburahamu. Igihe bagendanaga batambira ku gicaniro kimwe, baturanye mu mahema, ariko se ni gute habayeho itandukaniro rikabije? Loti yari yarahisemo Sodomo kubera ibinezeza n'inyungu byaho. Nta yindi mpamvu ni uko ngo umugore n'abana babikundaga. Ngo nimukurikirana neza, ngo yabanje guhitamo ikibaya ngo cyari cyiza, ngo ageze ngo muri cya kibaya ngo arahatura, ngo maze ngo umugore we akajya amubwira ngo ariko twakwegereye abandi ngo tuzahora dutuye twenyine, ngo maze Loti ngo aragenda ajya kugura ikibanza Sodomo. Ngo amaze kugura ikibanza Sodomo ngo nawe arahubaka ngo arahatura, ngo umugore ngo aranezerwa, ngo aravuga ngo ntubona ko natwe tubaye nk'abandi. Ngo ariko ngo nta kindi yagiraga ngo arebe yuko uwo mugore yanezerwa. Ngo mu guhitamo hari ahantu heza, ngo hari impamvu yahahisemo, ngo yagiraga ngo anezeze umugore we. Ariko mu by'ukuri ngo Loti ntabwo yagombaga guhitamo. Ngo impamvu ya mbere, ngo igihugu cyari cyararazwe Aburahamu. Icya kabiri, ngo Aburahamu yamurutaga mu bukuru kuko yari se wabo. Icya gatatu, mu bupfura bugaragara bagombaga kugabana bakaringaniza, cyangwa se akamubwira ngo wowe mpitiramo kuko ari naje ngukurikiye. Nuko rero baravuze ngo Loti yari yarahisemo Sodomo kubera ibinezeza n'inyungu byaho. Arekera Aburahamu ibicaniro bye n'ibitambo bya buri munsi yatambiraga Imana. Baravuze ngo yemereye abana be gufatanya n'ubwoko bwangiritse kandi busenga ibigirwamana, nyamara we akomeza kubaha Imana mu mutima we kuko ibyanditswe bihamya ko yari umukiranutsi. Nubwo umugore n'abana bagiye mu bibi bikabonona, ngo we yakomeje kubaha Imana ngo kuko ibyanditswe bihamya neza yuko yari umukiranutsi. Ndege intwari. Hari benshi bajya bamufata nk'ikigwari bakavuga ngo ntiyarazi kuyobora umuryango, ariko mu by'ukuri hari ingingo twabonye ikomeye batubwiye ngo ni ukuyobora abadakura mu kwizera. Biragorana, biravuna, birababaza, bisaba iby'umwuka byinshi, bisaba amasengesho menshi. Baravuze ngo umutima ukiranutse wamuterwa kurinda amatwi ye ibiganiro bipfuye bya buri gihe, kandi ugatuma ativanga mu rugomo n'ubwicanyi kuko atarashoboye kubibuza kubaho. Amaherezo yarakijijwe nk'umushimu ukuwe mu muriro, ariko nta butunzi yarasigaranye. Yari yarapfushije umugore we n'abana be, yagumye mu buvumo nk'inyamaswa y'igasozi.
avugwa nabi mu buzu mu zabukuru kandi ntiyasigi isi ubwoko bw'abakiranutsi ahubwo yari amahanga abiri yamukomotseho yasengaga ibigirwamana akanga imana kandi akarwanya abantu bayo kugeza ubwo igikombe cyabo cyo gukiranirwa cyuzuye maze bararimburwa mbega ngo intambwe imwe y'ubupfapfa iragira ingaruka ziteye ubwoba. Izi ni ingorane uyu muntu w'Imana yanyuzemo witwa Loti ngo kubera ko yagize umuryango mubi, ariko ikintu gikomeye ni uko Bibiliya ihamije yuko yashoboye gukiranuka. Ubu ni ubutwari bukomeye. Abenshi bashobora kugira umuryango mubi ukabagusha, ariko Loti yashoboye gukiranuka kandi ahagarara neza muri iyo ngobati y'ibyo bigeragezo. Yari afite ibigeragezo nk'umugore, yari afite ibigeragezo by'abaturanyi, yari afite ibigeragezo by'abana, yari afite ibigeragezo by'abakwe, ku buryo byari ikibazo gikomeye cyane. Uwa kabiri turavuga nuwo bita Abigayili, umugabo wa Nabali, aboneka mu rwa mbere rwa Samweli igice cya 25. Icyo gice cyose niho hagaragara igihe Dawidi yari ari guhunga Sauli, Sauli ashaka kumwica ngo maze Dawidi agahunga, ngo niho yageze ngo bamubwiye yuko Nabali ngo ari umukungu ngo ari gukemura intama ubwoya, maze ngo Nabali koko yari umukire, ngo maze niho Dawidi ngo yatumye abantu ati mugende mubwire Nabali ngo twaragiranye n'abashumba be, ngo igihe twaragiranaga nta ntama ye yabuze, nta kintu ikindi cyabuze, ngo twabanaga neza tukabafasha uko dushoboye, none atwoherereza ibyo kurya. Nuko ngo baragenda bahageze ngo barabimubwira, ngo babibwiye Nabali, ngo aravuga ati ati muri iki gihe hari abagaragu bacitse ba Shebuja, ati Dawidi ntabwo muzi, ati Dawidi ni muntu ki. Nuko ngo baragaruka barabimubwira, ngo ariko igihe babimubwiraga ngo abagaragu ba Nabali ngo banyuze ku ruhande ngo bajya kubwira Abigayili umugore wa Nabali, ngo baravuga bati rero twabanye na Dawidi, ngo igihe twabanye nta byacu byabuze, ngo ariko tugize ikibazo, yaje hano aje kugira ngo tumufashe ari mu kaga, ngo ariko ngo nabaramubwiye nabi. Nuko ngo arangije aragenda, ngo uyu mugore ngo yahise afata ibintu by'agaciro ngo abashyushyira ku ndogobe, ngo abihabagara gubati mujye imbere tugende, ngo arabakurikira. Ngo igihe iyi nkuru yageraga kuri Dawidi, ngo Dawidi yagambiriye kumanura ingabo nk'inyeshyamba ngo agatsemba urugo rwa Nabali, ibirimo byose akabijyana asa n'ubisahuye, maze ngo igihe yari ari kumanuka bahurira ahantu mu kabande, ngo maze Abigayili yikubita imbere ya Nabali imbere ya Dawidi ngo aramubwira ngo ihangane muntu w'Imana, Nabali ni Nabali koko, ni umugabo w'ikigoryi, izina ni ryo muntu, none ndakwinginze ntukore ibyo ngibyo. Ngo maze arangije aracururuka, ngo Dawidi aracururuka amuha bya bindi aba umugore w'intwari uzi kumenya yuko umugabo we atazi kubana n'abantu, atazi kwitura bamugiriye neza, maze arangije ibyo bituma umuryango we urokoka. Rero uyu Abigayili yari afite umugabo w'ikigoryi baterekera hamwe batareba kimwe, kandi utazigama, udateganya, utazi kubana neza n'abandi. Ariko nubwo byagenze bityo yarokoye ubugingo bw'abana be. Mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ku ipaje ya 567 niho handitse ngo Abigayili atagishije umugabo we inama, mbese hari yari kumugisha inama zihe ko yari azi yuko ntazo yajya nawe, cyangwa ngo amubwire ibyo agambiriye, yateguye ibyo kurya byinshi maze abikorera indogobe, abishinga abagaragu bajya imbere arabyohereza, kandi nawe ubwo agenda abakurikiye ajya guhura n'abantu ba Dawidi yahuriye nabo mu ibanga ry'umusozi
nuko Abigayili abonye Dawidi ahuta ava ku ndogobe yikubita hasi imbere yubamye amugwa ku birenga aravuga ati nyagasani icyo cyaha bari njye gihereraho ndakwinginze ukundira umuja wawe ngira icyo nkubwira wumva amagambo y'umuja wawe Abigayili yavuganaga na Dawidi amwubashye cyane nkaho yabwiraga umwami uri ku ngoma nyamara yari inyeshyamba nabari yari yavuganye agasuzugura ati Dawidi ninde ariko Abigayili we yaramubwiye ati nyagasani yaramubwiye ati nyagasani yamubwiye amagambo y'ineza agira ngo amwurure umujinya yarafite ushire maze amwinginga asabira umugabo we ntabwibone ahubwo yuzuye ubwenge n'urukundo by'Imana Abigayili yagaragaje ugukomera ku buryo yitaga kuburugo rwe Abigayili yagaragaje ugukomera ku buryo yitaga kuburugo rwe kandi asobanurira Dawidi neza ko inabi y'umugabo we itari yagambiriwe ngo bamwibasire ko ahubwo ko byabaye kwigaragaza guhutiyeho kwa kamere itagira amahoro kandi irangwa no kwikanyiza ngo ibyo nibyo byarangaga uyu mugabo wari warashakanye n'uyu mugore witwaga Abigayili rero bantu b'Imana byageze ku rwego Dawidi arabyitegereza arababara ngo arangije abwira uyu mugore ngo undushije gukiranuka rero baravuze ngo imibereho ya gikirisitu yejejwe ihora imurika kandi gatanga ihumure n'amahoro.